reka nongereho abantu ba siporo hano agomba kubahe n'abandi sinzi minisitiri wa siporo ari hano cyangwa abantu bo muri siporo bakora muri siporo hari uri hano ndabavuga badahari ubundi nkunda kuvuga abantu bahari kugira ngo siporo dushaka guteza imbere siporo ifite akamaro kanini cyane ifite akamaro kuko mu buryo bwa development y'umuntu ari mutwe ari ku mubiri ari mu bikorwa bindi biteza imbere umuntu siporo ni ngombwa ariko vuba ngiye kumva numva abantu bo muri siporo kandi nta federation n'imwe itarimo ibyo bibazo abayobora buri mutwe wa siporo uwo ari wo wose ibibazo bijyanye n'imico mibi ya corruption ubwo ndabibabwirira kuko urubyiruko nimwe benshi bari muri siporo reka mvuge na umukino runaka wari uwo gutwara amagare niba ari volleyball niba ari football niba ari basketball niba ari iki ntabwo bishobora gutera imbere amikoro adahagije dukwiriye kuba dukoresha agenda aho kugira ngo ajye muri siporo ayiteze imbere ajye ku ayo mikoro ajye ku muntu umwe cyangwa babiri muri iyo siporo abandi bagendera urugero ufasha abantu bagiye mu marushanwa hanze bavuye hano bagiye mu Burayi bagiye Burayi n'abantu 20 abana urubyiruko nkamwe rwose babishaka ndetse banabishoboye ubundi bari bakwiye kuba banabishobora kurusha niba ubushobozi bwabageragaho bukabafasha ariko ikibaye ni iki ufashe abantu 20 bashyize muri bisi niba bavuye aho bagiye Nairobi bashyize muri bisi abayobozi bafashe first class mu ndege abandi bantu basize ntabwo bajyanye nabo babasize bagiye ngo babasangeyo ariko ubwo si ibyo gusa aba bayoboye bashyize abantu mu ibasi bo bagiye mu ndege ntabwo bagiye mu ndege bonyine even nk'abo bayobozi batwaye n'imiryango yabo n'inshuti nibyo na babana bakina bagezeyo nta nubwo babahaye by the way nta nubwo babahaye n'icyo kugura amazi mu nzira bagezeyo barushye bashonje hari ubwo bagerayo bagasanga imikino yarangiyeka nibyo ntabwo ibyo mvuga ntabwo nibyo mpimba cyangwa se bagezeyo bavuye mu ibisi bajya mu firudi kujya kurushanwa batariye bataruhutse ubwo bikagenda gutyo ariko mu nyandiko muri za minisiteri cyangwa muri za federation cyangwa ibiranditse ko bagiye mu marushanwa Nairobi cyangwa hehe amafaranga yagiye ntayangaya abana bakagaruka uko bagiye
oya cyangwa bari hanyuma yuko bagiye ibyo kuba dufite abayobozi bakora buryo ariko ndagira ngo namwe nk'urubyiruko namwe mujye mugaragaza ko mu byanze atari ko bikwiye kumera mukabicecece wagiye ugeze imikino yararangiye uratashye urazusubiye hariya urongiye ugiye gukina volleyball nta nuganye ngo ubwo tariko muzi byatubayeho tibuze ibyo umuyobozi wacu yadukoze kugira ngo erega nitubimenya tunabimubaze akwiye kubibazwa umuntu umwe akwiye kubibazwa notonere ko akwiye kubibazwa namwe mukwiye kwerekana ko mu byanze mukabishyira hanze bikamenyekana kugira ngo n'undi atazabikorera sibyo bigahagarara maze kubyumva ahantu henshi abandi ibya bindi bakina umupira w'amaguru aho gushyira amafaranga mu bikoresho bindi bitunga umubiri w'abantu bigera bite bakabitwara mu ndagu bakabitwara mu indagu murazizi kujya ku kujya mu witchcraft witchcraft is primitive don't do that yes should not accept it we are in competition mu mutwe wa harimo indagu niyo mpamvu batahana ubusa buri gihe yes ariko noneho you must even be absolutely foolish because if you tried something so many times and it doesn't work why do you keep repeating it why do you make it a habit komaze kubona ko bidashoboka ntacyo biguha urakora ibyiki urabisubiramo ibyiki ejo urasubiramo ibyiki so ibyo nabitinzeho kuko ndashaka kubabwira ngo mwewe nk'urubyiruko uko murezwe haba mu rugo haba mu mashuri haba hanze mu nzego z'igihugu bifite uburemere buruta ubw'abantu babishyiraho